Bite nshuti zanjye? Ubu niyo nkibyuka, mwihangane, iyo mbyutse ijwi riba ryahindutse. Nabemere ko nzabereka uko ntara avoka zanjye. Aha niho nshyira ama fruits yanjye imbere ya microwave na ziriya n'izanasi. Ubu rero iki ni cya kibase cyangwa se ya niko nacyita muri make, nicyo nkoresha bimwe naberekaga muri Dollarama. Murabona ko ibyinshi naberetse nanjye mbikoresha mu rugo. Ubu rero ngiye kubereka uko ntara avoka zanjye. Mbanzamo essuie-tout hano muri iki kibase. Iyo nkuyemo avoka zanjye, izi essuie-tout ntabwo nzijugunya, ahubwo nzikoresha mu gukora isuku mu rugo, nko guhanagura amadirishya, guhanagura hano kuri comptoir. Noneho ngashyiramo avoka. Mu minsi 2 ziba zihiye. Njye ntabwo nzirekera kuri comptoir. Noneho nkahita ngarura za essuie-tout zose, nkahita nzipfunyikamo hano, ngahindura ibyari hejuru bikajya hasi, nkongera ngashyiraho izindi essuie-tout. Niyo mpamvu mubona ngura essuie-tout cyane, kuko ndazikoresha, nzikoresha mu bintu byinshi: guhanagura ibyombo, guhanagura amadirishya, guhanagura hano kuri comptoir, ububati, ibintu nk'ibyo. Iki narakiberetse, ngira ni muri Dollarama nakiguze cyane, muri Walmart, bishoboka ko ari muri Walmart. Aka ni gatoya ku cyo nsanzwe nkoresha. Aha niho nshyira ubundi, aka ngashyira hano iruhande rwa lavabo yo muri cuisine, ngashyiraho ibyombo. Ariko aka ni gato, naguze ikinini cyacyo. Iki ni cyo kinini, dore uko kiba kingana. Ni kimwe naberetse muri Walmart. Dore iki ni cyo nshyiraho ibyombo. Iki ngiki rero nicyo nkoresha ntara amavoka yanjye. Noneho ngahita ngishyiraho hano hejuru. Nkagishyira hariya hejuru ya firigo. Hejuru ya firigo naho haba hashyushye n'inzu iba ishyushye. Urabona mu minsi nk'ibiri cyangwa 3 amavoka yanjye aba ahiye. Kandi munyihanganire, mumbabarire vraiment, nabonye ama commentaires menshi ambwira ko ntababwira ibiciro. Ubwo ngiye kwisubiraho, mumbabarire. Ubutaha nzajya mbabwira igiciro, mbereka ikintu n'igiciro cyacyo. Ariko ubu nk'ubwo nkibyibuka, ziriya nanasi imwe yari 6, ubwo natanze nka 13. Iki cyari 7, iyi watermelon. Ziriya nanasi muri Costco imwe ni amadolari 2, ubwo urumva ni nk'amadolari 4. Bya bisosi bya spaghetti, kimwe cyari 11, normal ni 17. Amata yari $5.49. Yogurt ziriya zo kunywa zari 10, ariko turiya tubiri twari ku ruhande, kamwe kari amasu 99. Essuie-tout zari 23. Ubutaha nzajya mbishyira, nzajya mbabwira igiciro kimwe kimwe. Mumbabarire, mumbabarire, je m'excuse vraiment. Ubwo ngiye kwisubiraho, kandi murakoze cyane kunkosora kabisa, ndabishimye, ndabishimye, merci beaucoup vraiment. Ubwo tuzasubira muri video itaha. Bye for now.